na na nkora ugitima yitima kiragikubita pa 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 uruva ko bitari byoroshye ugatangiye kumwigisha ati nyamuneka ugomba gukandana naha naha umpastere amugira atara ku musore mwiza pe suno meza namukora kandi murabizi ko ibintu bye hasi ntacyo bipana n'ibindi bice by'umubiri urumva nk'umwana ukiri muto gifite amasa ashyushye imisemburo homonze ziri kugera rwiza urabyumva nyine byaranze ariko ubwoba no gutinya imana niki bikomeza kuza noneho igikiragera mama pasira amugataruzi n'ikindi ndabona ntari comfortable kwigira mu rusengero deka ahubwo uzanyigishe mu rugo